Kameyeni Yesu, ukomeyeni Yesu. Ndagasubiramo. Nibandamazi ubugingo ni Kristo. Nibandamazi ubugingo ni Kristo. Zaburi nshya. Show us up.
Amen. Amen. Okay, amen. Yes, yes. Yes. Amen. Hallelujah. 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 Tauni tuvuga urese kuba Kristo wabambwe. Izina risuma yani yose. Izina tubonera magukira. Izina rihebuje. Hallelujah. Amen. Acha turimane. Yesu izina rihebuje. Aba shobe tujyane gutya. Yeba.
urufatiro rw'itorero niwe munara twubaka tugakomera Fatiro rw'itorero iwe rufa tiro tiro rw'itorero niwe munara bera tuhungiraho iwe munara habera bera tuhungiraho Yesu niwe rufatiro rw'itorero iwe rufa tiro tiro rw'itorero niwe munara bera tuhungiraho iwe Oh, yeah.
Yesu. Hallelujah. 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 Bishoko biri gusakuza. Birimo birasakuza. Turashaka ngo twumvikanishe ibyo turi kuririmba. Turimo turavuga ngo ni izina riruhura. Rikomora inguma zo mu mitima. Rigakura mu bubata bw'ibyaha. Rigatanga umudendezo. Hallelujah. Ntutaryizeye. Ntutaryizeye izina rya Yesu. Izina rya Yesu riraruhura. Hallelujah. Amen. Oh, izina riruhura. Rikomora inguma zo mu mitima. Rikura mu bubata bw'ibyaha. Rigatanga umudendezo. Oh, izina riruhura. Rikomora inguma zo mu mitima. Rikura mu bubata bw'ibyaha. Hallelujah. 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 Nta kintu bikwiye kuvuga. Uretse kuvuga Kristo wabambwe. Uretse kuvuga Kristo wabambwe. Kuko nta kindi. Nta wundi tubonera mu gukira uretse Kristo. Amen. Amen. Padrami. Amen. Ukomeye ni Yesu. Wenyine ukomeye ni Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Tujye kuvuga ngo ukomeye ni Yesu. Abana b'abantu ibyabo bijya bishira bakibagirana ariko Kristo wenyine ni uhoraho iteka byose. Haleluya. Haleluya. Ukomeye ni nde? Ni Yesu. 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 Ukomeye ni Yesu. Wengine ukomeye rugiza n'icyubahiro bive ukomeye rugiza n'icyubahiro bive. Amen. Tujye kuririmba noneho. Ashaka dufatikana tukaririmbana. Abacuranzi tujyane. Ukomeye ni Yesu. Wenyine ukomeye ni Yesu. Wenyine ukomeye rugiza n'icyubahiro. Nije ukomeye rugiza n'icyubahiro. Nije. Ayo, ukomeye ni Yesu. Ukomeye ni Yesu. Ni Yesu. Wenyine ukomeye ni Yesu. Ni Yesu. Wenyine ukomeye rugiza n'icyubahiro. Nije ukomeye rugiza n'icyubahiro. Abakomeye nabatege kisi ibyamamare n'abahanga. Abakomeye nabatege kisi ibyamamare n'abahanga. Ibyabo ibyabo birashira batibagirana. Ni Yesu gusuhura. Ibyabo birashira. Ibyabo birashira. Ayo. Batibagirana. Ni Yesu gusuhura. Ibyabo birashira. Ibyabo birashira. Batibagirana. Ni Yesu gusuhura. Ukomeye ni Yesu. Ukomeye ni Yesu. Zaburi nshya. Ukomeye rugiza n'icyubahiro. Nije ukomeye rugiza n'icyubahiro.
Questa è gurgia. Ucomeni de.
Naundi, ninde. Ukomeye ni Yesu. Ukomeye ni Yesu. Ukomeye ni Yesu. Ukomeye ni Yesu. Ni Yesu wenyine. Ukomeye ni Yesu. Ni Yesu. Haleluya. Aleluya, ukomeru ngiza. Mwami Yesu tumuherezi chubahiro. Aleluya. Aleluya. Ndabagaruye ndumva ibintu ari bwo bitangiye. Sibyo rata. Ase kombona cyangwa bajye kwicara bakomeze cyangwa barore. Abantu baje mu giterane. Aleluya. Abemera ko Yesu akomeye haguruka dutere haleluya. Ukomeye ni Yesu, ukomeye ni Yesu. Ndagasubiramo hari abantu batazi ko Yesu akomeye. Navuze ngo umuntu utumva ibyo tuvuga ahaguruka imbere ajye kwicara inyuma. Nuko ikinyarwanda giteye. Neba abantu bose bahagurutse wicaye imbere ntiwanahagurutse. Mwamba bare mukaje inyuma hariya koko mbagamba bari. Kari nge uyoboye mwamba bariye mukaje inyuma ari inyuma bakaza imbere niba udasobanuke gukora ibyo Yesu ashaka cyaho ukomeye ninde gira gutya ukomeye ninde tera haleluya hey sala salamanda hey turi mu giterane turi muri konseri kala zemo de guide natu muntu ukomeye ni Yesu ukomeye ni Yesu hari igihe twari tugezemo abakomeye baragerageza biranga ariko Yesu ahageze biremera Hari igihe twakandagiyemo amafaranga aragerageza biranga ariko Yesu ahageze Shaka kubana n'abantu bari mu giterane Protokole zindebere nubona umuntu adafashwa umwegeze inyuma gatoya umubwire utimuka ube wicaye hari inyuma turaza kureba uko tukugenza ukomeye ninde Cha tugiye mu giterane Yeah! Ibintu biri bubera hangaha nushaka utumira umuntu umubwire utiza wihuta kuko imyanya ukomeye ninde gira gutya ukanga abadayimoni gira gutya ubabwire uti ni muceceke gira gutya ubabwire ngo muruzibe ukomeye ni Yesu Imana ishimwe kongera Imana ishimwe ese kutanyikiriza waje mubahe Imana ishimwe nk'umuntu uri kundeba nanyeganyeza iminwa ufite ikihe kibazo umuntu wumva afite ikibazo cy'ibyaha agenda abwira abadiyakoni ati ndashaka kwatura ugaruke mu iteraniro wumva umeze neza kuko nibazakubeshe buriya ibijya gushya birashuha Imana ishimwe
twizeye abantu bakomeye tugira ngo aricyo bari butumarire turabizera turabategereza bigeza urugamba rukomeye barabura turababura ariko Yesu ahageze biremera Pela salangota yamanga shalaminga taso bimf umuntu ukomeye ni Yesu abandi bose biguhahamura ukomeye ni Yesu abanyabwenge bigukanga ukomeye ni Yesu abize biguhahamura ukomeye ni Yesu rata imana ihimbazwe nasubise ndabagaruye ngo hari indirimbo babongeje mu minota 5 ya nyuma mu iteraniro rya kabiri senda menya dirije ari he nto diri vayo ntuvayo bantu bambwiye ngo ngufelicite bose babireba pe haleluya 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 sibyo rata ni sawa imana imuhe umugisha yitwa niwe soko y'umunezero niyo mujye kuturirimbira nonaha neza neza abantu bagubwe neza ngo niyo mwaririmbye nyuma dukomere imana amashyi mwicaye twumve indirimbo mu izina rya Yesu haleluya haleluya turagira ngo dufatikanye turagira dufatikanye kuvuga ngo soko y'amahoro ni Yesu haleluya haleluya soko amen amen source de notre joie la source de la joie la source de la paix la source de la paix Yesu
namase. Amen in Amase. Amen in Amase. Is it any way? Is it any way? Mutira. Hoyani Azileka. Niazileka. Yesu. Oh. Kandiza Moniki Mutira. Arazunga. Akazisinda Giza. Akazigiza Muguri. Nimuhumure. Azatugezayo. Reka tugire gutya ndimo numva bisakuza namwe niko muri kumva ndagira ngo tuse nk'abaririmba mu majwi mato kugira ngo iyo turi kuririmba byumvikane mudukore rero gato tugende buhoro turirimbe niwe mwungeri mwiza amen haleluya niwe mwungeri mwiza amen inamaze amen inamaze izina niriwe izina niriwe Niyazireka Yesuwe Kandi zavunikie mutira Arasunga Akazi zindagiza Akazi geza murguri Nimuhumure azatugezayo Sinumungeri mwiza utazimiza intamaze. Mani shimwe. Kiye kwicara. Mvuga ariko ndashaka kwishyura uyu mwenda uyu. Kugira ngo ye kugenda mu mwenda. Ubwo ukora ni byiza rwose murimo murateza imbere korari ariko agakomeza kugenda mu mwenda. Niwe ndashaka kumushyira umwenda w'ibyo 2020 yatanze agende ari free. Akash, I tell you, I'm using a jayas. Are you going to come up here? I see them, Mohari, some of the Shamashmoje, Rimge, Kabiri, Gatatu, Kane, Kanaros, come every man of us, Shimani Momojisa, Imani Momojis, I see them, maybe the Turavifugana, Oyomukoga. Kutanga kwenu kwa shaka kwa ramakamba za muzahu. Sibyo rata. Yumu unakoze ramakamba muzahu. Kandu mutima angemeje guaguru kagasuni kwa kaza. Harimavu yimana mgite. Nibyo changa na vechi. Lero, nawe naya wona kumbaya ya tanga azaya shiremo. Numu unigahuni komeze Yesu na wangani chire. Mgizina, jaye pahemu wakoze. Amena. Nanjye nibutse ko Imana yanzuye nari mpfuye ku cyumweru nzamwongeraho bitanu. Azamwongereraho ibihumbi bitanu kuri yo yatanze. Yesu amuha umugisha mu izina rya Yesu. Abantu bose batanze n'abatatanze muramuri ibiganza tubasabira umugisha. Ubu n'ibiganza bikunanire. Rero uzatanga ubutaha humura. Positive oui, negative no. Rero zamura ibitemeye none abizemera ubuta. Humura wigira ubwoba, ntabwo ari wowe Yesu yacira iteka, ibitarakunze bizakunda ubuta mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Musumba wanjye yegere hino twese duteze ibiganza. Ese watanze? Nina Silina Yesu
kunifanya niwe jasili kwa amani nayo dhiki yanifanya niwe jasili yanibuludisha nikiluka luka hosana amen yanibuludisha Nikiluka luka nikimba hosana ame ninasiri naye Yesu Aiwe yarifanya niwe jasiri Kwamani Kwamani nayo liki yanifanya niwe jasiri yanibuludisha Zaburi nsha Haleluya Hosana ame Oya niburudisha Niburudisha Nikiluka luka Nikiimba Hosana ame Oh ninasili naye Ninasili naye Yesu Yanifanya Niwe jasili Hallelujah! Oh, nina sili naye, nina sili naye, Yesu, yanifanya niwe jasiri, kwa amani, kwa amani nayo liki, yanifanya niwe jasiri. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kazabura mako dushimire Kristo. Hallelujah. Hari abantu benshi bagiye badusaba indirimbo. Hago umwanya wadukundira ngo tuzisubiremo zose. Ubwo uwo tutasubiramo indirimbo yadusabye cyangwa se tutaririmbyeze kwihangana. Baze bazajya kuri YouTube bazirebe cyangwa se bazadusure ku rusengero. Uko umwanya ni muto yadukeneye gutaha. Hakurya hamwe na goma Hallelujah bani bahu mugisha Thank you.
umusazi gusa ahubwo Yesu na yamigisha umugakiza k'Imana yayiduhereye ubuntu muri Kristo Yesu Simba babasi gusa Manishime. Hallelujah. Kubwubuntu. Kwa neema. Hallelujah. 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 Ndashaka ko turirimbana. Ndashaka tuvuga tukaririmbana twese. Ababishoboye. Abo Kristo yagiriye ubuntu. Abo Kristo yababariye. Abo Kristo yababariye. Reka dufatikanye tumuririmbire. Tumunezererwe. Kuko atadutereranye. Hallelujah. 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 Dirija igira hano. Amen. Hallelujah. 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 Kabanezerewe Imana tuzamura ibiganza. Amen. Uwiteka arakwiriye gushima. Amen. Arakwiriye gushimirwa mu ruhame rw'abera. Haleluya. Haleluya. Amen. Aho twagendaniye Yesu we. Zamurijwe ryawe aho twagendaniye Yesu Haleluya Zaburi nshya Ongera zamuri biganza aho twagendaniye Oh Yesu shimwe Twibutsineza yawe Twibutsa urukundo rwawe Oh hey Yeah yeah Aho twange ndaniye Aho twange ndaniye Yesu we Niwe Yesu dute Aho twagendaniye
Ha!
Kristo asa musura. Hallelujah. Hallelujah. Tukavuga Kristo ariko reka tumuvuge tuzapfira muri rusengero tumuvuge hari abantu barango bababariwe hari abahari bababariwe amen tanguru yindi turi gutangaza uretse kuvuga inkuru nziza ya Kristo amen nta kindi twiyakubwira abantu muri iki gihe no kubabwira Kristo ukuraho ibyaha byabari mwisi ibindi tuba tubwiretse tubwira abantu Kristo tubwira abantu ibyo Kristo yakoze ku buzima bwacu tubwira abantu ibyo Kristo yageze gute yakoze mu buzima bwacu kuwa mwizeye icyambere gukorera arakubabarira akaguha imibereho mishya yamaze kukubabarira akuha imibereho mishya cyakora arakuguranira akaguha gukiranuka kwe agafata ibyaha haleluya haleluya akubabarira nta kiguzi kumwizera gusa kumwizera gusa ni cya giciro washyiraho se hari gihari uretse kumubyinira ngo umucuranzi arasinziriye kamuka sha fatkanye fasigutse cha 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 fana uje cha Kufu.
bambangwe ya bibambangwe dose kumusaraba tumushimire gushimire hejuru mauka tushire hejuru dushimire Kristo watubabariye cha nitwara nemera gaso kimitwaro tendelera da Yesu yarahinduye kimitwaro Zaburisha Kasas Turdo Ho Narama Bariwe Narama Bariwe Narama Bariwe Narama Bariwe Narama Bariwe Narama Bariwe Narababariwe na Kristo, Narababariwe
gatoya twumve umuyobozi mugaruke mugaruke ninjye uyoboye ninjye uyoboye kino giterane ninjye uyo haleluya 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 ese reka mbabaza kana kambaza kaka umva ko mwigenje twumvishe konseri hari umuntu ushaka kubabarirwa ibyaha bye muri iki giterane akaba ati ndumva ashaka kwandikisha izina mu gitabo cy'ubugingo maze igihe kinini cyane izina ryanjye ritanditse arimo arimo ushaka kubabarirwa azamure gutya ikiganza ndebe azamure zamura turebe nimba uhari ushaka kubabarirwa zamura neza biremewe za niba ushaka kubabarirwa gusa kubabarirwa tu ukumva wababarirwa zamura turebe arimo arimo ntawe uhari arahari arihe arihe zamura gutya egera hino niba ushaka kubabarirwa egera hino tugusengera imana ubabarirwe wandikwe mu gitabo cy'ubugingo guhera none imana yibagirwa ibyaha byawe egera hino nimbuhari egera hino nasoni biteye egera hino ubabarirwe ubabarirwe ibyaha ubabarirwe ibicumuro imana ikwandike mu gitabo cy'ubugingo urihe urihe kutaza ngwino ngwino nasoni biteye kubabarirwa ibyaha niyo waba umwe byaba bihagije iyizire iyizire arihe arihe arimo niba nawe azababarirwa n'ubutaha biremewe nta kibazo ndagira ngo mvuge akantu kamwe nshaka kwakira perezida wa korali Ebenezer ari hehe aze ni perezida wanjye birumvikana wumva ababaye ajye kurega ari hehe di igira hino perezida wa korali Ebenezer yegere hino atubwire ikintu ashaka guha Rehoboti yabimbwiye aranyanditse atari ijambo navuga ari hehe koko mwamamagariye perezida wanjye wa korali Ebenezer yegere hino yanyandikiye ati aricyo navuga ngaha korali bamubuze nawe nkomeze niba adahari ubwo hari uwo yatumye ariko nanaza ndamuha ijambo arivuge yarambwiye ati korali hari uwo yatumye aranyandikiye ashobora kuba agiye ariko arasize anyandikiye ko natebuka azabyivugira uriya ni perezida wanjye komera imana niwe unyoboye wegende komera imana amashyi kuva paka ageze hano mukoma amashyi mwese komera imana amashyi ni perezida wanjye wa korali uyu ni umuyobozi wanjye haleluya ntabwo ndi butinde agezeho umwanya wo kwitanga tudahari hari umuririmbyi wacu ukije umubyeyi twe twagiye gukurikira iyo twe tukize ariko nka barumuna bacu turaba inkunga y'ibihumbi ijana ku giti cyanjye nzabaha amadorari ijana ku giti cye azabaha mu madorari ijana korali Ebenezer bahaye ibihumbi ijana ubwo ni magana abiri na komera imana amashyi imana imuhe umugisha mwiza komera imana amashyi uriya ni perezida wanjye we imana ibahe umugisha hari abantu basabye indirimbo ngo rasurise yitwa ni yesu nibyo cyangwa nibeshye abanyandikiye mesaje nuva ariko mwanditse ngo ni yesu bagiye kuyituririmbira basoza ariko mbere ko baririmba reka twakire perezida wa korali Rehoboti kuko nta wundi mwanya tuza kumuha yegere hino mu magambo makeya agira icyo avuga ari hehe nawe ntaho uhari perezida ariko uri mu biki ko wabaye perezida wajya ugenda nk'abaperezida tujya ugenda nk'abaperezida dukomere imana amashyi kubwa perezida wa korali Rehoboti hino atwegere wasuruse cyangwa se anavuga ati i love you nabo bamuze urushaho uvuge no mu giswahili nagupenda sana mbega biraterwa n'uko wumva ururimi ariko basaba urukundo uciye bugufiya mu ijwi rituje hanyuma nabo bagusubize niba babyemeye ibi bintu bemereye imbere y'amateraniro biraba ari ibintu bikomeye ntabwo ari ibintu byoroshye sawa hanyuma perezida muramumera mikoro namwe aze kutubwira ati muzatwandikira ucishe ataravuga turabyemeje ataravuga murabyemeye namwe murakoze cyane
babonye uburyo perezida yarananiwe kubivuga ariko bati baravuga ngo turabyemeye imana iba yici cameraman muri ku kamera udakameye no photo uzinge kamera ugende pepe muhoberane mama urabona ko perezida rwose yarabakeneye imana iba umugisha imana iba umukanira surusi imana iba umugisha iyi ndirimbo ya nyuma bagiye kuririmba rewobotira bayazamutse hano mwivange nabo mushaka ukuntu muyimenya mbega nimurye indimi kandi nimwe tuzajya tureba muze rewoboti mwivange n'abandi bana babahaye urukundo mubahobere mujyemo mwivange hanyuma nimunajyayo nzabaherekeza ni njye uzabaherekeza nibaza ni njye uzabaherekeza ni njyewe buriya musumba yabyemeye reka twakire nyine baze bahagarara aha twakire musumba musumba yabyemeye n'injye uzaherekeza kora rewoboti igihe yarasurusi yesu nashimwe cyane haleluya haleluya mbere y'uko baririmba indirimbo yo gusoza mwarimu waherekeje korari yarambwiye ko afite icyo ashaka kuvuga nawe reka tumuhe akanya aze akivuge turashaka ko iyi ndirimbo iririmbwa duhita dutaha Hallelujah. Kandi mu cyumweru gishize nakoze urundi rwo kuzenguruka Ruhengeri ndagenda ngera Kongo niri ndamanuka njye hepfo ibirometero nka 30 nzi ko urugendo ruruhanya turabifuriza urugendo rwiza ubwo rero ako mugiye kuririmba mukagire kagufi ya rwose ariko mugende kuko igihe cyo kugenda cyageze Mana data wa twese turagushimiye Imana nziza igira neza igira ubuntu nibambe abagushaka n'abagutegereza nta kiza na kimwe bigeze bakuburana kuko wababereye umutunzi w'ibyiza byose upfumba turi igipfunsi cyawe ugahaza kwifuza ko bari mu isi bose turagushima kubw'umugambi mwiza aba bene data bagize wo kuza gusura itorero ryawe wo kuza gukora umurimo wawe kuri uyu mudugudu muri ritorero mana warabashyigikiye Ubana nabo mu gihe cyose biteguraga ubana nabo batangira urugendo kugeza bageze hano babonye kugira neza kwawe wabarinze impanuka atari uko imitego ya satani yari yabuze ibyo yateze byose wabikujeho imbaraga zawe urabimana n'uyu mwanya turabasengeye mana ngo twemerere ujyane nabo muri uru rugendo bagiye gukora ubarinde ikibi cyose n'igisa n'ikibi muri iri joro ry'umwijima turasenze ngo ikiganza cyawe cyiza kibarambukire mwami yesu muri biriya byuma bitugira ubwenge bidatekereza turasabye ngo ubabere umuyobora kandi muri byose ugaragara uri byose abashoferi turabasengeye ngo ubahe imbaraga ubarinde ihubi ubarinde ibitotsi mana ubarinde ikibi cyose n'igisa n'ikibi ubugingo bw'abagaragu bawe n'abaja bawe tubushyize mu biganza byawe mana y'amahoro kugira ngo bashyitse amahoro kandi basanga amahoro tuzumve inkuru z'amahoro kuko byose ari wowe wabikoze turagushimye ku bw'umurimo bakoze kuri uyu musozi uzawibuke kuri wa munsi w'ingorano z'imirimo kandi bakiri muri uyu mubiri uzajya ubibibukira aho bagirire neza nibagusaba ubumvire nibaguhamagara ubitabe nibagutabaza ubatabare ubabere byose kukuri byose ibibazo n'ibyifuzo byabo ubasubirisha imbaraga zawe n'umwete wawe natwe tuzavuga kugira neza kwawe ni atoro rya mbuganga riturisabiye umugisha umugisha wo kuba kuri bo no ku bakozi bawe uhereye none ukageza iteka ryose tubisabye imana ku bw'izina rya yesu amen haleluya mbere yuko turirimba indirimbo munyarwanda yaravuze ngo ingwe indashima mwashubije ndashima niyongere rero ndashima imana nahize umuhigo mfite mushiki wanjye wari utwite na mubyara wanjye atwite ndavuga rero mana yanjye uzamfashe babyare neza nibabyara nzagushima mushiki wanjye yabyaye neza cyane umwana mwiza w'umukobwa mubyara wanjye nawe ejo yabyaye neza cyane umwana mwiza w'umuhungu hanyuma rero amafaranga nari natanze 2020 ndongera ibindi 30 mari ho mugisha Hallelujah. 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 Katwese duhereza Imana icyubahiro. Ndagira ngo ubishoboye aguruke dufatikanye kuri imbere y'indirimbo. Urabinyemereye?
Hallelujah. Oh. Yes. Hallelujah.
ndahinduka wowe mwizere wowe mwizere wowe mwizere wowe mwizere nzitera nguwe mutira wowe mwizere niwe mwami twaza tugira gutya Ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo n'urukundo rw'Imana no gufashwa n'umwuka wera bibane namwe mwese none n'iteka ryose amen. Iyi telefone y'abashyitsi ntibayisige ashobora kuba ari abantu bayirambitse aha ngaha bagiye kuririmba.